Yesu nashimire data afite umusaraba amahoro y'Imana abane namwe. Turacyaganira rero ku mpano z'umwuka. Ubaho tugeze ni mu rwambere rw'Abakorinto 12 umurongo 8 kugeza ku 10. Haranditse ngo umwe aheshwa ijambo ry'ubwenge n'umwuka, undi agaheshwa n'uwo mwuka ijambo ryo kumenya, undi agaheshwa n'uwo mwuka kwizera, undi agaheshwa n'uwo mwuka impano yo gukiza indwara, ndagahabwa gukora ibitangaza, undagahabwa kuhanura, ndagahabwa kurobanura imyuka, undagahabwa kuvuga mu ndimi nshya cyangwa mu ndimi nyinshi, undagahabwa kuzisobanura. Izo ni impano umwuka atanga. Pawulo yari yavuze mu 12 umurongo wa mbere mu rwambere rw'Abakorinto ngo bene data sinifuza yuko mutamenya iby'impano z'umwuka wera. Bivuze ko rero umuntu wese wizera ahabwa impano mu rugero abasha kuyikoresha, ariko umwuka wera iyo ukomeje kumwemerera arayikuza akaguha n'ubwenge. Imana rishobora gukoresha abantu bayo ibintu by'indengakamere biterwa n'uko Imana ishaka. Impamvu muzasanga uretse n'abantu indogobe yarahanuye, ni kuvuga rero ko Imana ikoresha uwishatse kuko n'indogobe yarahanuye. Gusa iyo umuntu akorera Imana atunganye bimuhesha umugisha. Kubiri iravuga ngo ntawafata umutobe mushya ngo awusuke umufuka ushaje, cyangwa se ngo afate igitambaro gishya akishyire ku mwambaro ucitse. Mu yandi magambo, Imana ishaka ko izana ibintu bishya umutima muzima. Impano z'Imana rero ziri mu buryo bwinshi. Tanga impano y'Imana ari ikintu kimwe, ntago ndetse hari n'izitanditse zitagira n'amazina. Kandi aha nakwibutsa ko kugira impano y'Imana ntago bisobanura ko Imana ikwemera nk'umukiranutsi. Ntago impano ihuye no gukizwa, kubera kuribuka yuko abami b'Ababuroni bajyaga barota Farawo yarose arota iby'inka agisemurirwa na Yozefu. Ba Danyeli bagiye abami b'Ababuroni bararotaga. Ntabwo rero kurota kwerekwa kuvuga ibi kubona ibintu bizima bisobanura ko uri umuntu Imana yemera. Kubera ko dufite ikibazo gikomeye cy'abantu babona umuntu afite impano y'Imana imenyekana bakamufata nka marayika w'Imana. Ariko Bibiliya ivuga yero ikavuga ngo mu minsi y'imperuka hazaza ngo abahanuzi b'ibinyoma ngo bazakora ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye. Noho babwiye Yesu baramubaza bati sugo niba bazaza bakora ibitangaza n'ibimenyetso nk'ibyo dukora tuzamenyera kuki? Yesu aravuga ngo muzamenyera ku mbuto zabo. Bivuze yuko rero abantu bakoreshwa ibitangaza ntabwo icyo ari igitangaza ubwacyo. Igitangaza n'imbuto bakwera n'ibitangaza bafite. Wibuke ko na Mose ajyana inzoka kwa Farawo cyangwa se akora ibitangaza, igitangaza cy'inzoka azana inkoni akayirambura imbere y'abakoniko nababwira ngo nitangaze Imana muhaye, baramusetse umubwira bati siyo nkunuzanye igitangaza ki uje kutwereka. Ariko nabo bakoze inzoka, byerekana ko ibintu umuntu w'Imana avuga akoreshwa n'Imana na Satani yabikora. Ariko biriza gutandukanira he? Nuko inzoka ya Mose yamize inzoka zabo ariko zose zari inzoka zigaragura hasi. Bivuze ko rero ntugakangwe n'impano abantu bafite, ahubwo uzige umenye ngo ese bagira imbuto. Nubona umuntu rero ufite impano z'Imana akaba atagira imbuto z'umwuka wera, atera imbuto ariko afite impano Imana imukoresha, ntuzirwe wibaza ikindi wakorera ni Satani. Kuba yarondora ibyaha akakumenya akayerekwa nyamara akaba ari umunyabyaha, uzamenye ko ari umukozi wa Satani. Ni ikimenyetso kandi gikomeye guhuza impano zawe n'ubuzima.
karonko inginge imana iguhumura amaso nkuko biri bivuga ugira ubwenye nkubwo kubwa inzoka ariko birinda amahugu nk'inuma inzoka rero igira ubwenge kubyo n'imana igira hikayitanga ho urugero ubwo mbivugiye ko ngo uri hagati ngo matumye mumeze nk'intama mu masegaryana n'impamvu dukwiye kugira ubwenge muri byose imana iguha ubwenge bwo kumenya biyoberanya kuri wowe imana iguha umugisha urakoze cyane Dukora bitadukwiriye bahamaga